Ikaze, ndabasuhuje mwebwe mukomeza gukurikirana bino biganiro binyura kuri uno muyoboro mugari wa YouTube channel. Hobe murambure amaboko duhoberane, maze muze twongere dusesengurire hano ino filime yitwa Indyankurye y'umuvandimwe witwa Alphonsine, ikinamo abakinnyi b'abahanga cyane harimo Mamita ndetse na Alphonsine, ari we nyiri channel, ari nawe unayandika, ubundi akadufasha ikabasha kunyura kuri uno muyoboro mugari wa YouTube channel. Mbahaye ikaze rero kandi mbifuriza kugubwa neza mwebwe mukunda zino documentaire zinyura kuri uno muyoboro, ubundi nongere mbifurize kugubwa neza ngo muze mwongere duhurire hano, ubundi tugaruke kuri bimwe muri bino biganiro biba byanyuze muri uno muyoboro mugari wa YouTube channel. Wowe udakunda filime yitwa Indyankurye, ushobora kuba ukunda Alphonsine. Turagusabye, nimba ubashije kugera kuri kino kiganiro, kanda subscribe hasi aho ngaho, wibuke gufungura inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona notification, ibiganiro bizajya binyura kuri uno muyoboro mugari wa YouTube channel ubibone mu ba mbere. Ikaze rero aho tugiye gutangira dusesengura ino filime yitwa Indyankurye yandikwa na Alphonsine. Ushobora kwibaza ngo ubundi byatangiye gute? Iherezo ry'ino filime ni irihe? Ese kubera iki yagize igitekerezo cyo kuyandika, ubundi yarangiza akayikina muri ubu buryo? Byatangiye Alphonsine bari kumumenaho icyayi. Ako kari agace tuza kubona muri uno muyoboro mugari wa YouTube. Noneho uburyo ki yaje gutangira, byatangiye umuvandimwe witwa Alphonsina arimo arabwira umugabo we ngo arashaka yuko birukana nyirabukwe akabavana mu rugo. Nibwo bakomeje kubijyaho impaka, ubundi Alphonsina akomeza gutsemba avuga yuko ashaka yuko birukana nyirabukwe akabavira mu rugo. Ati: "Rwose mbabarira umwirukane." Yabivuze muri aya magambo, ati: "Uramutse umwirukanye byaba byiza cyane," ati "kuko arambangamiye cyane," ati "niyo mpamvu njyewe ndi kumusabira kumwirukana." Nibwo umugabo we yahise agira gutya, ubundi arangije aramubaza: "Se ubundi chérie, mabukwe akubangamiyeho iki?" Akimubwira gutyo, nibwo yamubwiye yuko yamubujije ubwisanzure, nta kinyeganyeza, nta giteka uko ashaka, ngo niyo baryamye atuma batiryamira neza. Ubwo Mamita byanga bikunda, nawe nimba ubashije kubona kino kiganiro, urumva yuko uri mu kaga. Bajya bavuga ngo ubundi akabi gasekwa nk'akeza. Nyamuneka ushaka ushobora kuba umuntu mukuru ukibwiriza ukava muri runo rugo batarakwirukana. Alphonsine n'ubundi akivuga gutyo yuko ashaka yuko birukana nyina w'umugabo we mu rugo rwe, ntago umugabo we yigeze abyumva. Yamubwiye ati: "Njyewe ndumva nta na kimwe akubangamiyeho," ati "kuko afite icyumba cye natwe tukagira icyumba cyacu, niyo mpamvu tugomba kumufata neza," ati "kuko uriya ni mama, yarandeze kandi nawe urabizi, angira uwo ndi we," ati "rero urumva yuko natamutererana kandi ntabwo namusubiza mu cyaro we gutyo gusa biramipangu, niyo mpamvu tugomba guhamana, ubundi mwese mwese nkaba nzi ko ngomba kubahahira, uriya nkamuhahira nka mama wanjye, nawe nkakwitaho nk'umugore wanjye." Alphonsina yakomeje gutsimbarara avuga yuko ashaka yuko ataha, ariko nanone bidatinze umugabo we yahise agenda, ubundi ikiganiro kirarangira. Nibwo hahise hakurikiraho Mamita n'umujinya mwinshi, araza aramubwira ati: "Mereza icyayi kandi umereze n'irindazi ryo kukinywesha." Yewega, urugamba rwahise ruba urugamba. Alphonsina koko yaje guhura na nyirabukwe. Mbega nyirabukwe ngo aramutuka akamumerera nabi, mbega nyirabukwe ngo aramumenaho icyayi kikamwotsa. Ase ibi ni ibiki ko mbona ari urugamba? Nyirabukwe nawe ariyenza. Kuko ino filime ni indyankurye nk'izina ryayo. Nyirabukwe yagize gutya, ubundi arangije afata cya cyayi akimena ku mukazana we, akimucuncumuraho nta mpuhwe na nkeya habe na mba. Nyuma yo kukimucuncumuraho, nibwo yakomeje amubwira amagambo menshi cyane, amutuka, amukomeretsa ndetse anamusebya, amubwira yuko atakagombye kuba ari umukazana we, ati kuko umuhungu we yakabaye ashaka umugabo mwiza cyane umubereye. Ati: "Rero nagira ngo mubwire yuko wowe utaberanye n'umugabo wanjye, niyo mpamvu numva nakwirukana nkakuvana mu rugo rwanjye." Induru zakomeje kuba induru, urugamba rukomeza kuba urugamba, nyirabukwe akomeza guhangana n'umukazana we, ubundi birangije biratinda. Nyuma y'aho ngaho nibwo hahise haza wa mukobwa n'ubundi wa nyina wa nyirabukwe wa Mamita. Ubundi Mamita arangije, uwo mukobwa aramubaza: "Ese uri kumuhora iki, ko ndeba Alfonsina umumereye nabi?" Nibwo Mamita yagize gutya akazajya amukandagira, akamubwira ati: "Ndashaka yuko ufunga uwo munwa wawe, kuko nta muntu wigeze uguha karibu ngo ube wabasha gusakuza ahangaha, kuko uri kuvuga ibintu bitakureba." Ati: "Nureba nabi nawe ndaza guhita nkwirukana." Igice cyaje gukurikiraho, haje gukurikiraho Mamita arimo ararega Alfonsina, amubwira buryo ki Alfonsina amumereye nabi cyane. Kandi mwibuke yuko umukazana we ari we Alfonsina nta na kimwe yigeze akora, ahubwo nyirabukwe aba ari we uri kumuhoza ku nkeke. Ise nawe yaje kumvira uwo muvandimwe we ari we mama we. Umugabo wa Alfonsina yaje kumvira Mamita ari we mama we. Ubundi nyuma yo kumvira Mamita, nibwo yahise afata umwanzuro wo guhita agenda n'umujinya mwinshi yabishe, ubundi yirukana Alfonsina. Reka Alfonsina agira gutya arahukana, ubundi abavuye muri urwo rugo rwabo, ubundi hasigaramo umuhungu na nyina. Ese ubundi ibi ni ibiki? Mbega urugamba rukomeye muri ino filime yitwa Indyankurye! Ntabwo tuzi iherezo ryayo. Nyuma yo kumwirukana nibwo byarangiye n'ubundi bigiye ku karubanda, biza kumenyekana. Mwibuke yuko Alfonsina yatashye avuga ati: "Isaha n'isaha uranyirukanye, ariko unjijije ubusa. Ushobora kuzamenya ukuri kwa nyako kuko ubyihishe inyuma, kandi numara kumenya ukuri ntuzigere umpamagara n'umunsi n'umwe, kuko sinzaba nkigukeneye mu buzima bwanjye." Umugabo yamubwiye ati: "Nyamuneka genda ihute, sineze kuzongera kugukenera niyo namenya ukuri." Nibwo umukozi yaje guhura na Alfonsina, amubwira ibimubayeho. Ubundi uwo mukozi aho yaje guhurira na nyirabukwe wa Alfonsina, nibwo uwo mukozi yaje kuvugisha ukuri. Ariko muri uko kuvugisha ukuri, Mamita agakomeza kumubwira yuko bizigera bikagera hanze, bigasohoka, yuko ngo azahita amwica. Nyuma y'aho ngaho nibwo n'ubundi byaje kugaragara, kuko umugabo wa Alfonsina yumvishije amagambo bari kuvugira mu nzu y'agatereranzamba ya buryo ki Mamita yari ari kumubuza kuzabivuga. Uko kumubuza kubivuga, ariko n'ubundi mwibuke yuko umugabo wa Alfonsina we yari ari kubyumva. Umugabo wa Alfonsina n'umujinya mwinshi yahise yinjira mu nzu, arangije aramubaza ati: "Koko mama, koko nibyo, ni wowe unsenyeye urugo? Ubu se ko unsenyeye urugo, urumva koko nzakurongora? Ese nzakugira umugore? Mama, ni ukubera iki wakoze bino bintu?" Urugamba rwakomeje kuba urugamba, filime ikomeza kuba agatereranzamba. Mamita akomeza kubihakana, ariko muri uko kubihakana mwibuke yuko hari umukozi iruhande rwe we washakaga kuvugisha ukuri, n'ubundi akomeza kubimubwira. Nibwo nyirabukwe ibintu byamukomeranye. Muri uko kumukomerana, akomeza ageze aho ngaho yumva n'ubundi biri kumuhama, aca bugufi asaba imbabazi, ariko umuhungu we ntiyigeze amubabarira habe na rimwe, kuko yahise amuhereza igihano, aramubwira ati: "Uko umugore wanjye yatashye, ubu ngubu uri kwibaza nzamuhamagara amubwira ngo iki, kandi ari we waduteranyije? Ndashaka yuko uko umugore wanjye yatashye saa izi ngizi nawe ariko ugiye gutaha. None ahangaha mubone wasohoye ibintu byawe byose, ubisohokane ubijyane hanze, maze nkubure mu rugo rwanjye. Ubwo n'ubundi nemeye kuba njyenyine, ntabwo nabana n'umugambanyi umeze nkawe." Ati: "Ubundi ntiwakabaye ugambanira umwana wawe." Arangije n'ubundi aramuhamagara, ubundi aramwirukana, ahita abwira umukozi ati: "Nsohorera ibintu bya mama byose abisohokane agende." Ati: "Kuko nawe ameze nk'umwicanyi, nubwo bwose yambyaye, ansenyeye urugo." Arangije koko arabisohora, Mamita abavuye mu rugo rw'abandi. Reka ngushishikarize gukomeza gukurikirana filime yitwa Indyankurye kuri uno muyoboro mugari wa YouTube channel witwa MK and Kamariza, kandi mwibutsa gukanda subscribe. Igice cya gatatu nacyo kizanyura kuri uno muyoboro mugari wa YouTube.